Kubwo mwihariko ndashimira cyane abanyamakuru banjye bari mu mpuzamahanga b'Abanyarwanda, East Africans b'Abanyafurika, abanyamakuru mpuzamahanga ku isi yose gukora imirimo yanyu no kuzigama bose mutitana ahubwo mukora mukorera ikiremwamuntu ku isi yose mutangaza amakuru atariho ubukungu atariho ivumbi ku mbarangaro bose babireba banabyumva mujya kuri tere mutitaye ku bihaba bityo rero mugatangaza ibiba kuri tere mubona ku isi yose muhura nabyo mukabimurika mukabimurikira rubanda mukagaragariza rubanda ibiri ku masoko ibigezweho byose mukagenda mubereka mukora mu bwazo mubimurika biyaka abantu babikunda abantu babifata abantu babigira abantu bishyura abantu bimaze umumaro wabigenewe uko babishaka uko babyifuza barimo mpuzamakungu mwe banyamakuru turabashima cyane banyapolitiki mwese abaruda n'abarudakazi mwese n'abadusinyiye mwese n'abatari abaruda badusinyiye turabashima cyane mwakomeze mudushyigikire dusigasirane dushyigikirane twese hamwe tuzabigeranaho twese hamwe muri ambasade mu mahanga no mu Rwanda mwese rwose dukomeze dufatanye dukora umuti mu bubanyi n'amahanga n'impunzi mwese n'abadiaspora mwese turabakunda dukundane twese hamwe.